barandagira ndarisha ngera muri bawo ubu no bwa gatatu nkoze anniversaire kuva navuka mumpaye rero ibyishimo soza mwana wanje Charlene I love you ngamuberasha ndakuko ndoya nuri ndagukunda imana iguhe umugisha kubwe ibyishimo wampaye uri umuntu w'ingenzi kandi uri umuntu w'agaciro hanyuma ndashimira Charlene kugira Charlene ni imari turanezerewe amena yewe Charlene hashize amezi abiri ndumva hashize amezi abiri ariko mbwira ibya anniversaire ngo nimuhe amafaranga ijambo namubwiye nambwiye ni Charlene abanyeshuri bagiye gutangira naho anyakatanu yanjye kandi ari yanjye ntayo nzaguha ibya anniversaire tubyihorere tuzayikora ubutaha umva twarabise ibyo twarabyumvikanyeho kandi koko nta natanu nari kubaha n'ubu ntayo nabahaye kuko hari igihe nk'ubu ngubu dushaka kuba turi kuganira kandi kumva ngo nagiye se cyari nakaragiye you know kuko iminsi ntago iduteguza umuntu ukunda rero bimubwira ubu abimenye ko umukunda ubimwereke mpa n'abandi biriza ngo namukundaga ukatanya kubivugira kumva ye kandi adagihari izo mpano baranze kuzimuha hari ariko ukajya kwiriza kumva yiwe atari bukumve kandi ayo mara atari bumugaruri azashyira hano azajya yibuka ko hari inshuti ze baje mu gikorwa nk'iki ibyo bihora tuma nabo bavuga ati mfite abankunda rero imano niyo byohe yateguriye ubuzima hari uzagashyira hano muri saro cyangwa ahandi waba wateguye ikintu ngiye cyanunguye ni ukuba Charlene nakora igishino kimeze gutya nshange kisi ntakibasha pe cyakoze wenda nk'abanywa ibyuma we nabagurira nk'ibyuma abandi wenda nk'abagurira ni ibyuma ariko tu kuko na fantasy n'abanizi bahagije hanyuma rero soza imana ya Isaka na Yakobo imana ishoboye kandi ishobora byose nimuyishaka muzayibone nimugera mu bibazo izaba be hafi mbatuyeho umugisha w'Imana mbatuyeho kugubwa neza muzagira inshuti nziza z'umugisha nkuko nanjye mumbereye inshuti z'umugisha kandi Imana ibaha ibyishimo ubu mbabwiye detail y'amateka njye na Charlene wenda nko mu mezi biratambutse cyangwa mu kwezi kumwe niho mwamenya agaciro k'ibi byishimo duhawe The Choice Live Reka ngwikaze kandi nkwifuriza ibihe byiza uherereye hose Asia Australia Burundi ndetse n'andi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda reka nkubwire ngo niba wumva ubuzima butameze neza ihangane ejo n'ejo bundi nawe uzima uzaba umeze neza uyu munsi twagiye ku Ruyenzi aho twagiye muri anniversaire ya mama Charlene ngiye kuvuga gakeya kugira hatagira umuntu uza kuza kunyumva bikaba birapfuye twageze ku Ruyenzi rero abantu ngo ntago ari saba buryo ngo kuvuga ngo hano umustara atuye hase ku Ruyenzi ko ari hanini yes nuzaze no kumusura no umumama mwiza mukomeze mudukurikirane gatanu kuri gatanu turaza kuza kubakurikiranira uko kino kirori kiri buze kugenda neza nta na kimwe kiri buze kuza kubacika imodoka ra ramuntu y'imodo nari turi mu muhanda reka yego reka dukomeze tujye kureba yuko bari buze kuza kuduha karibu ndabona bitaratangira mwana twinjire se reka mbanze ngende nuzane kamera Rugikoro uri kuvuga cyane ra Amaye Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Rimira korada Nabari hanze muze ntabari hanze Tubahaye ikaze ku ruhinja rwatuvukiye Nateguye n'amazi yo kumumye naho none sha Ibase yuzuye rwose urayicitse Nizere ko buri muntu wese yamaze gutuza Ere buri wese ahaye ukaze waje kureba uruhinja rwatuvukiye ari we Mama Charlene Nizere ko wishimye Eh Amen Mwese mumvugire muti amena. Amen. Hey, amena. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mama Shirene rero menya ko ufite inshuti. Ni waruzi ko ndibuze, ni waruzi ko yari buze, ni waruzi ko ntiwaruzi ko ariko duhari ku bwawe. Hajya nta kintu gipiriza ngo psh. Gihari. Nta champagne hari. Ihangane izindi nshuti zawe rero zaje kugira ngo twifatanye nawe bwawe kuko uri umumama w'intangarugero uri umukristo w'intangarugero niyo mpamvu ubona iyi mbaga yose yaje hano ku bwawe None buryohe wanje niwe ugiye gufata uruhinja buryohe wanje ufata uruhinja neza Mama Shirene rero iyi surprise ndibwira iri mu kintu cyiza ku buzima bwawe ndabeshya Nero mu gucunguza uburyo umwete abikambire murabona bateguye banshirisiri bati nyamuna abikambire ati hari byo twababikiye bityo rero sinzi uko bateguye uko abantu bagenda bahaguruka ariko hari abanza uruhinja abantu uruhinja re Nari mama buryo na urakabya. Narinzi kuzi bya bindi gusa. Oyare yumva neza ruhinje ruvutse. Rubanza kurira kandi murabona ko yabanje kurira.
mana we yoko mana we eh wajya ku meza rwose baryoherwe ubwo haragenda hagenda bake bake kuko mbona ari hato turanezerewe amena eh abantu bagende bagire ako nishimiye guhura na Jado hano rwose duheruka na kera none uruhinja ruraduhuje sha oya turabinoza neza nyuma rwose
nabaye n'umushumba w'uyu mwana wavutse kuva ejo ninge wamuragiye ndamurindagiza aze kumbabarira kuko arumva n'umwanya munini namumajije ahantu yicaye kwari kugira ngo ibintu nk'ibi bibe murakoze amen komeze nawe murakoze nitwagira imana imakire wanje nkunda kongeraho wanje kuko na mateka nitwe makire wanje nkunda mama Charlene ndagukunda mubyeyi uri umubyeyi mwiza uri intwari uri umuntu mwiza turagukunda kandi Kristo agukunda cyane rero kubera wowe nicyo cyatumye ndi hano nicyo cyatumye twese turi hano kandi handitse ngo yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo imirimo myiza yose nta mategeko ayihana kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo dukore hakiri ku manywa butarira kandi irindi riravuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose nicyo cyatumye natwe tugukunda murakoze cyane ako nta muntu azaga kora si koko ngo agatere ngongoki ya gutanze none yiza ewe none beza none beza ewe none Yesu abikoze turanoze turacyategereje reka tubahishiye byiza byinshi okay ngaho ivuge miraho neza mwese Jewe amazina yanjye nitwa Karambiza Ubiragiye Charlene ikise Jewe ndi first born yo muri uru rugo mwese nabishimiye ngabashuti ba Keira na nzi ko ari abashuti ba Fisi n'abashuti ba Fisi n'abashuti bacu twese abantu bamfashije mu gitondo mwakoze cyane ndabakunda nabishimiye na papa buryohe yakoze na maître Jadon yakoze n'uyu mubyeyi yakoze kwihangana sha yarasubiyeyo n'ukuri kubera twe twa kubera communication mbi rero na mama akomeze yishime uyu nguyu ni umunsi we ni bebe aricara tumuteteshe tumwoze tumuryamishe ibintu byose turamukunda na ba cameraman bakoze yego samura koze aruzi ko ngiye ntigeze mbibwira ngongoki uruhinja uziko runzi murumva uburyo uruhinja ruvutse ruzi byinshi njye amazina yanjye nitwa Bwite Otto Ahmed Otto ni ridage amazina yanjye Bwite Otto ni ridage Ahmed ni ry'Arabu ubwo ni amateka maremere ngiye gusobanura amateka ayo mazina ni birebire ariko mukaba munzi kukabyiniro kitwa papa buryohe nyiri buryohe tv nanjye nkorera muri uyu mujyi wa Kigali nje nyiri buryohe tv nkaba mfite n'izindi business z'ubucuruzi nkora muri uyu mujyi wa Kigali nkaba ndi umupapa w'abana batanu bose nabyaranye na buryohe wanjye mureba hano ariko bivuze ngo twabyaranye uyu twabyaranye uyu kuko ni wowe wamubyaye kandi ndi umugabo wawe ndatera ntibagarure ndatera ntibagarure rero mu gihe tugitegereje ikindi gikorwa turi kugenda tugira kugira ngo icyo gikorwa kize kuba mu kanya ntacyo wabubwira abantu hano ma Charlene ko of course ni utumye ndi hano
twamenyanye kera cyane nkikora muri hoteli Bauba turaganira agenda ngira inama bijyanye n'ijambo ry'Imana ko nawe duhuje kwemera nawe n'umwadeperi ndetse niba mubeshye wenda hari uko byaje kugenda ariko nzi neza ko akiri umwadeperi kandi niyo yaba atari umwadeperi Haleluya. Ngende ishuti y'urubyiruko cyane. Icyambere nishimiye nuko nabonye urubyiruko. Haleluya. Haleluya. Urubyiruko mu mpakanya rwose mu nyombe se by'abashu. Eh ndabakunda. Hari ijambo nshaka ko tuganire nubwo mu mpa iminota ingahe nk'ibiri cyangwa itatu. Gutyo. Okay. Yego, noneho tugiye kuririmba na karirimbo hari ukuntu tuba tukaziranyeho nubwo waba utari umwadeperi kavuga ngo aba Yesu bishimira izina rye ryiza niyo twaririmbaho ibitero bibiri niyo twaririmbaho kimwe ariko muri kano kanya mu birori byacu byose Kristo niwe mbaraga zacu kandi niwe mutsinzi wacu kandi niwe wadutije kugira ngo tuboneke hano aba Yesu bishimira Izina rye ryiza ribamara ribamara imibabaro rikabatinyu ribamara imibabaro ribamara imibabaro rikabatinyura umutima ukomeretse niryo rihuki ushonjerira uhaza riruhuru ayi ushonjerira uhaza riruhururu ye niryo ngabo yanje nziza ihora inkingi nurutare nubakaho n'inzu yangita nurutare nubakaho n'inzu yangita niryo ngabo yanjye nziza ihora inkingi nurutare nubakaho n'inzu yangita nurutare nubakaho n'inzu yangita urumutambyi nemera umwami untege n'umwungeri ujya ndagira n'inshuti nize n'inshuti ni ipfubyi Yesara ziheka n'umwungeru byandagira n'inshuti ayi niwuvura bakomeretse n'umwungeru byandagira n'inshuti ni Yesu wacu niwe watugaburiye n'umwungeru byandagira n'inshuti ni Yesu wacu n'umwami udukunda n'umwungeru byandagira n'inshuti nize uri mana wabaye imana
makosi yacu twarakubonye uri mana mana wabaye imana mana we mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana uri mana mana wabaye imana mana haleluya amen haleluya amen haleluya tugiye gusoma ijambo akanya gatoya mundu rubyiruko cyane ndabakunda ngukundisha uwiteka imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose hari irindi jambo riri mu mubwiriza ibice 12 ku murongo wa mbere ravuga ngo uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubuto bwawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza yego ubwo uzavuga ngo sinkinejejwe nabyo haleluya haleluya shaka kuganira n'urubyiruko cyane uko iri jambo numva ritureba twese ariko cyane urubyiruko muri kino gihe ijambo riravuga ngo ukundisha uwiteka umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose kandi riratubwiye ngo uje wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe mu minsi y'ubuto bwawe iminsi mibi itaraza njye mbahayeho ubuhamya gato nabayeho ndi impfubyi nisanga ndi impfubyi nkura ndi impfubyi ariko kubera ko nari mfite amahirwe yo kugira Kristo byatumye mbaho nk'umwana ufite ababyeyi kandi ndi impfubyi kuko Kristo yambereye igisubizo muri kino gihe numva urubyiruko twashyira imbaraga cyane mu gukunda Kristo kuko hari igihe ushaka ibisubizo handi hantu hose ntubibone hari igihe ushakira ibisubizo mu zindi mpande ntibiboneke ariko Kristo ni umwami w'urubyiruko ni umwami w'abakambwe ni umwami w'ibikwerere ni umwami w'abasaza ni umwami w'ingeri zose Kristo abasha kuguha igisubizo cyose gihwanye n'ikibazo ufite rero niyo mpamvu mu gihe cyacu dufite ubu murakinyeganyeza bigakunda muracyakoresha imbaraga bigakunda mukora plan y'imishinga yanyu bigakunda bikemera hari igihe bujya bugoroba ntibikunde niyo mpamvu mu gihe cyawe cyangwa mu minsi yawe cyangwa mu gihe Imana izagutiza ujye ukundisha uwiteka umutima wawe wose kandi wibuke umuremyi wawe ugifite imbaraga kuko haraho umuntu agera bikaba bitagikunda bitagishoboka ariko muri uyu mugoro ubwo tugize umugisha tukaba turi kwa mama Charlene turabizi ko nawe kubusa neza gutya n'ukubera Imana kandi kuba uduhuje gutya n'ukubera Imana yaguhaye imbaraga ikaguha n'ubushobozi kandi gukunda uwiteka byakuzaniye inyungu nyinshi natwe turimo yego natwe turimo buriya hari igihe buri hiryo hari igihe tutari kuba twaje ariko kubera gukunda uwiteka bigira umumaro hari irindi jambo rivuga ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro muri bike ariko kwitoza kubaha Imana kugira umumaro muri byose haleluya haleluya mujye mwitoza kubaha Imana niyo mushinga udahomba ibyo uzakora byose nubishyiramo kubaha Imana uzungukirwa murakoze Imana ibaho umugisha ndabakunda nizere ko mugiye mu mwuka nguwaje ari mu byaha buturagenda tugize gute tuzamuka mu mwuka mama ugize neza kandi urubyiruko murumva ko muri inshuti ze urubyiruko mu mwegere hari icyo yabagezaho mu iterambere ryanyu ry'ejo hazaza cyane cyane mu mwuka urubyiruko rudafite umwuka nta terambere rufite urubyiruko murasenga urubyiruko murasenga mujye kubitekerezaho neza ni ukuri ndababwiza ukuri niba mudasenga haba mu mashuri haba mu iterambere ry'urugo mu rugo bisanzwe ntaryo mufite hatarimo Imana ikintu cyose rero wivura gusemo mu mana cyose kizamuka neza rero birori biracyakomeza nuko ari ibyo tugitunganya neza nimugire ngo twabatindiye bamwe turatahana kure ariko kubera urukundo dufitiye mama Charlene uruhinja rwavutse mwana duza mwana duza maze umare nk'ukwezi uryamye uryamye wumva umeze neza
kandi nukuri turagukunda mama Charlie turagukunda uko umudamu w'intwari kandi mu mpande zose byaba ari uruhande rwa dunia uri intwari byaba ari uruhande rw'umwuka enerwo mama yatubwiraga mukanya hose uri intwari bivuze ngo impande zose waragiye urazitangatanga kuko iyaba tutakwibonamo nta n'umwe uri kubona hano iki ni kikwereka ko ukundwa uri kumwe n'abantu ariko iyaba udakundwa ndabuga udakunda ibi ntago byari kuba ariko ufite umukobwa w'intwari ariko byo ndaza kubivuga nyuma ufite umwanya wabyo Charlie uri intwari nawe bazagushyire mu ntwari zikiriho zikiriho kuko abana bashobora bino ni ukuri ni bake ariko urubyiruko mwabibonye bari umunabi mwabibonye basaza be urero mutigiye ahangaha nta n'ahandi mushobora kuzigira aha niho ugomba kwigira kuri mugenzi wawe kuko twemera ko udashobora kwigira ku muntu ibintu bibi ariko ubonye umuntu yakoze ikintu cyiza rwose ukimwigiraho kandi ukagikora kikagaragara neza muri sosiyete nyarwanda urumva rero ababereye imbarutso kandi bibigaragaza ubucuti ba buri hagati ye n'umubyeyi we mugira ngo yaba harimo mbirimbiri se ugira ngo ibintu cyari yari kubikora nta ninyinya bigaragaza ko hari mu rukundo noneho urumva byarenze n'urukundo noneho ni inshuti buryo inshuti ntacyo ushobora kuyihisha ariko uwo mukundana ubu ushobora guhisha buryohe wanjye kuko dukundana ugasanga uyu mama ni inshuti yanjye ariko ibanga nkari mubwira bivuze wowe hagati ya mama wawe muri inshuti zakadasigana rero namwe urubyiruko ruri hano muri inshuti z'ababyeyi banyu muragenda mugakina na wowe se ko mama wakuri hafi ntarukunda n'uburyo utabivuga muri inshuti z'ababyeyi banyu nta kibazo niba muta nakora nk'uko sister wacu yabikoze mubimwigireho kwiga ku kintu cyiza ukigira ku muntu rwose ntago ari ikosa Charlie bya ibintu bigeze ntago biri ekambutiyaje akoze ko numva nayibonye nza wa mugani uramo gunye mwihangane ku rukundo dukunda ruhinja rwatuvukiye ugunye mukihangana ariko mukanya gato afite icyo banywa umwe ndabona bikirimo ariko mukanya gato ya rwose turaba dusoje ikirori kugira ngo ruhinja rwacu rujye kuryama ariko runaniwe rujye kuruhuka n'umubyeyi wari kubise nawe nawe agenda ruhuke ubuko iminota iza turagenda tuganira mu gihe tugitegereje ibirangiza ikirori cyacu ariko namwe mwe muganira ku ruhare rwanyu nawe se nikwe oya bajya reka tube dutegereje abantu ariko tunaganira ibintu nk'ibi muhagiyemo bivugaho uburyo bugiye butandukanye ariko ni indererwamo nziza yo kubona wenda uko uba ubanye n'abantu muri sosiyete ubu rero byaroroshye nibyo mwarimo muvuga uri inshuti na mama Charlene kuko musengana twe turi inshuti ze kuko duhuri nkeka ko yaba ababuryo ntimwamenyaniye kuri social media abafaransa bo babyita neza ngo ni réseaux sociaux mu cyongereza mubyumva gutyo ngo social media mukajya ariko ni imwe mu nzira zihuza imiryango kuko uyu munsi mba ndi inshuti
noneho igitangaje nubwa mbere nge mbonanye na Charlene mu myaka nk'itandatu nkuko namwe twari tuziranye wenda we turabonana ariko mama buryohe we menye ari ubwa mbere ariko duhuye uhura ubuhuye n'umuntu wagira mu muziranye nk'imyaka myinshi rero uyu munsi icyo nshaka kugira ngo mvuge cyangwa se ku rubyiruko nibwo twibandaho dufite amahirwe yo guhura no kumenyana bitewe n'igihugu turimo kidufavoriza muri izo facilities zose harimo iyo internet igize ariko abantu bazagukunda cyangwa se bazakomaho kubera imico n'imyitwarire ibyo bakuvomaho nibyo bituma abantu bagukunda ndabizi ko benshi wenda mu nkurikira waba ubunzi cyangwa utanzi uzajya wumva ngo uko byatangiye ndi umu personal trainer by'umwuga nize sport exercise and nutrition ubwo ba bantu bo mu gikoni dushobora guhura tugakora ikintu cy'uburyo ki nagiye mbona hano abasore benshi nta musore ufite agatuzo do barapfukaho ibyo umbone ahangaha ubutaho mbaze umbwire uti ni gute nanjye nashyiraho akantu kuko uyu harimo akanyonyo hano ni ukuvuga ngo ikintu mba nshaka cyangwa se mba nifuza ko siritu ku rubyiruko n'abakristu muri rusange hari hano n'uri mu papa n'umusira mureke abanyarwanda cyangwa se muri rusange tujye tugira roho nzima mu mubiri muzima kuko iyo ufite roho nzima nta rwango nta stress mujya mubibona kwa buryohe bo tumaranye igihe kuri TikTok nta guzumva cyangwa se uzavumva babavuga nabi ariko ntaga azafata umwanya ngo uzugire nta kindi ufite roho nzima ubundi kuki mutagira roho nzima iyo ugira roho nzima ni ibi byose byabaye kuri uyu muryango nge nkurikije Charlene yabimbwiye menya ari imbere y'ejo abimbwira nkaho nyine azi ko ngomba guhita mbikora ariko nta kindi nyine aba yarakumenye kuko ibyo tuvuga n'ibyo dukora n'ibyo dutekereza bigaragarira mu maso yaba umwuka w'Imana uriho kandi bigaragarira mu banyabwenge ndabeshya no kuvuga ngo uyu munsi nuba mubi society izagufata uko ni hamwe uzajya ukenera abantu wiyegamiza ugasanga ntibahari kandi bakagombye kuba bahari mwagiye mushima Charlene nanjye ndamushima ariko mwagiye muvuga ngo ni intwari mwanyemereye tukamwita inkotanyi kuko intwari iyo ni ikindi kintu muba mudakwiye gukora uko mwiboneye ariko abaye inkotanyi ashobora gukotanyi cyangwa se bushobora kuzamutuma b'intwari kuko umuntu ushobora guca mu bantu mama we ntabimenye ntamenye ngo habari bimeze gute uyu mumama namuragiye kuvejo arambye ati ngiye Nyanza ngiyewe nshaka kujya kugura itike zose bamubwire ko zarangiye turamanuka ariko ahita ambwira ati rehano ngiye na hantu hagaciro ku buryo impamvu arazinsobanurira ndabaho ya naba mpemukiye ya roho nzima nyine naba mpemukiye undi muntu nawe ukeneye ko uyu muntu ahaboneka ariko namuhereye mu gitondo mubwira ntari ko subu urutinza aho ngaho mu ibyo bintu ikigara abana wataye byagenda gute ofete ni ikintu kinini ariko yaba ari Charlene kumpa izo iyo duty nuko yumvaga ko wenda nayishobora kandi Imana ishimwe ko nayishoboye ndinze mugera aha imodoka ipfuye hano umwanya hano ku irembo tujyamo ndamubwira nti iki kintu gikora gutya ntibura nawe n'uyigura paka ntigeze amenya habari no kuvuga ngo ibyo bintu byose rero ndagira ngo mbikubire hamwe mu kuba inkotanyi kubana nubyumva ushobora kuzagira ngo ni ijambo riri politiki ariko ni ijambo rijyanye n'umuco kumenya guharanira ikintu paka ukakigeraho kuko nge nabaye n'umwe muri bo nk'imyaka 9 nakoze igisirikare na otonjya njya mbibona ni ukuvuga ngo ibyo bintu rero bwa bukotanyi ariko mbere na mbere ni urukundo muzumva nka bamwe mu bayobozi bakuru
mu ngabo bangana nkuko mungana uko bari bafite icyo kintu ibaze kugira ngo umuntu utarigeze umenya uba mu Rwanda cyangwa se utarigeze ubana n'umunyarwanda uba mu Rwanda ariko akaza avuga ngo ntago twe tugiye kurwanira ubwoko ntago tugiye kurwanira ibi nibi ariko twebwe uyu munsi u Rwanda bubatse nuva mukavamo udafite rwa rukundo nakubwiye kazi yako uzashiduka warabuze ubura abantu ubura ibintu ubure byose uyu munsi rero nugira urukundo nukora ibikorwa bizima nk'urubyiruko nibyo twababwiraga abantu bazizana yego abantu barizana kandi nibintu nago bikuvuna ntago ibi bintu mama Charlene ambabarire ntago wenda ari kumwobaho ariko watanze iki ngo bibe anakana wabyutse bisengera se imana yo yari bizi rero na Charlene bwa bukotanye bwe yamaze kumenya akagereye umuntu akavuga ati uyu muntu ngiye kumushinga cyaragikora so by'umwihariko rero tugira urukundo ikintu wumva gishobora kugira gute kukubuza gukunda abantu no gufasha abantu igihe byushoboye ujye byuka gitokesha mu izina rya Yesu bizatubera byiza bizakorohera uzasaza neza mama Charlene iyi ni indorerwamo nziza cyangwa se ni kanzu wambaye ishobora gutuma uryama ugasinzira kuko bibira yivuga ngo ukaryama ukizigura kubera iki kuko ibi biba bitegura amasaziro yawe kandi ntago Charlene burabukotanya abugira abyigira hano kubibero bya mama we kubanga urwo ruhererekane rero ugiye buri wese ajye ashima Imana cyangwa se ajye yitoza kurwigiraho bamwe wenda mubajye bankurikira ku ma social media mujya mubibona ukuntu nkundana n'abana banje mfite abana bakuru umuhungu w'imyaka 19 n'umukobwa muto w'imyaka 15 ndashaje ubivuze ndashaje ariko gusaza ni mu mutwe imyaka niki nta ariko ni ukuvuga ngo turi kumwe tuba turi abashere kubera iki kuko ndifuza ko nabo n'igihe nzagira abuzukuru bazakurira mu uwo mutaka rero ubwo twabyira urubyiruko ariko natwe ababyeyi tugerageze dukotanira ikintu cyo kuvuga ngo ese abana bacu bazaterwa ishema no tugira anniversaire umwana agaca hasi hejuru ibintu kaza ugasanga umupapa nka buryo famiye ya na madamu bagahaguruka na abantu bakabaye bafite izindi gahunda nk'urugero kuri nje nsoreze yo kwako kantu kuntu ibintu iyo birimo Imana ntibigira ninjoro nahoze mbimubwira umuntu yampamagaye ampikira ka cyo gutwara ubukwe mbujyana ahantu bita Inyamasheke ampa n'amafaranga menshi ndavase mbaga uyu satana jate mwakabye nagombaga kubyuka uyu munsi ngenda ubu nakabaye ndi kugaruka ya masaha ndabitekera nkava yankubi nabara amafaranga naba ari cyo ndi buyakoreshe nkajya numva ndayakeneye ariko ndavuga no uriya mwana wanyizeye niki ibi bintu ntago nazi ko wenda biri buryohe gutya ni umwanya mwiza wo kugira ngo mpungukire inshuti muri mwebwe mpungukire umuryango nimwumve ko cyase uzambona ntazagire ngo ni inshuti yanjye gusa ni umuryango inshuti gusiga indi nimbo umuntu umuboneye aho ukabona uramukunze cyangwa nizere ko nta rwarwa ngo twaruretse mufata umukomeze hazavamo ikintu cyiza murakoze cyane Imana ibamugisha amen ninjoro ubwo nari mu kirori cya ubwo ndagira ngo ngumyembaratire Charlene nuko agiye DC yamamagari mu kirori cya Jane Z Comedy muri ka Kigali arabimbwira nako yamamagari turi mu rusakuru mwari tunyandikira ubwo arabinyandikira bya mama we nanjye ndamwandikira ati tuzavuga nejo ndahantu hasakuza ntago naguhamagara buracya ndanibagirwa kuko twavuye ubwije cyane ngiye kubona mbona nimero ye irampamagaye kandi ubwo uyu munsi twari dufite gahunda nge na buryohe wanjye we yari yanyandikiye ambwira ko ari saa 11 tugomba guhura
tukaza hano noneho ndeba gahunda mfite ndavuga se ndabigenza gute ariko ndavuga nti deka mbiganiro nta buryohe wanje turebe niba koko nshobora kuboneka dushobora kuboneka ntababeshye gahunda twaya dufite yari gahunda ikomeye ariko tureba kuyijyamo turavuga tuti uyu mwana w'umukobwa yafashe umwanya wo gutekereza ati reka muhamagare iyi famiye ni ikintu gifite agaciro hari abandi benshi izindi famiye yagombaga guhamagara ariko aravuga ati reka muhamagare uyu muryango byabaye ngombwa ko icyo gikorwa tukireka twagombaga kujyamo njye na buryohe wanjye kubera ko hano have misomo umuntu na kwitabaza yafashe umwanya kagutekereza nibiba ngombwa icyo kintu wari kujyamo uzakireke buriya mufunguye umutima wa Charlene mufunguye nibwo mwayibona neza buriya nibwo mwayibona neza buriya ahantu ahagaze hariya Imana iramutse bafunguje amaso mukareba mu mutima we buriya afite ibyishimo ako uzi kwitabaza umuntu haba mu byago haba mu byiza nk'ibi hanyuma uwo muntu ntakumvira ubusa Charlene byabaye ngombwa ko nako nabikubwiye kuko ibyo twari kujyamo byari kongera na saa tatu urumva ntago twari kuva yongo twongere dutege ngo tuze ariko twahaye agaciro umwana w'umukobwa kuba yavuze ati uyu muryango ntugomba kubura mu kwifuriza isabukuru umubyeyi wanjye wambyaye kandi twagushimiye no kuri Charlene kuba wadutekereje ukavuga uti iyi famiye ntigomba kubura ni ukuri twabihaye agaciro ndetse gakomeye ko hejuru kandi uwo muhati ufite nk'uko n'abandi bagiye babivuga ni ukuri uwuhorana ufite umwana w'inkotanyi ni ukuri ufite umwana w'inkotanyi imbere twavugaga w'intwara ariko umusaza dukebuyeho gato harya na ntwari zivuga intwari bavuga intwari zikiriho zikiriho sinzi uko bazita ariko hari intwari ziba ziriho zitara ntago bavuga intwari bavuga intwarane mu gihe ukiriho ariko zikari byo rero Charlene ubwo bukotanye uzabukomeze amahirwe uracyafite umubyeyi ukuri hafi andi mahirwe ugira nawe ubwe ni inkotanyi bivuze ngo ubwo bukotanyi bwawe waruvanye kuri mama uko byara buriya yavunitse mama Charlene yavunitse buriya tureke n'ibikorwa wenda bya mutwaye amafaranga wa mugari nk'uko Mietre Jadu yavuze hari uruhare wabigizemo bino rero menya ko ufite inkotanyi kotana aho waba utari nubwo wagenda ukagira ibibazo wandi wagiye mu rugendo menya ngo azasigirana abarumuna be akotana kandi abatunge ibintu byose bigire gute
itungane kandi nizere kuba ari umuntu nabe nabo bari kureba ubukotanyi bwe sibyo ari umuntu nabe mwese nabamurutaho gatoya wenda bari hano bakiri urubyiruko ubwo bukotanye namwe mu bwigane biremewe ubwo rero niyo mpamvu rwose Charlene twahaye agaciro ibyo watubwiye ibyo wadusabye kandi na nyuma ya hano turi tayari nukuri ibyo y'umuryango muri rusange ibyo uzadukeneramo byose nka famiye yacu nukuri duhari wese namaguru yombi gutya tutavuga ngo turashyiramo kumwe ngo ukundi ngo oya twese iyo kiro turacyagushimira Imana iguhe umugisha rwose igumye gutiza imbaraga ukora ibirenze isi yose kwigireho buriya njya nkubona kuri social media uvuga amagambo y'ubwenge buriya none uziyavuga cyacyongereza wagira ngo si n'umunyarwanda avuga English ukagira ngo ni wa mwana uvukiye hehe uvukiye muri New York udafite n'uruhu rw'iki rw'umwirabura nk'urwacu yere ibyo byose ni impano Imana igende iguha kugira ngo bizagufashe mu gihe cy'ejo hazaza wowe nk'umwana w'umukobwa ugumye ubisigasire ikizima nuko cima nuko uru rugo rurimo Imana niyo mpamvu bizagushobokera ahantu hose hari Imana urugo rwivuruguta mu Mana burya nta kidashoboka amen nta kidashoboka iyo urwo rugo cyangwa umuntu ku giti cye ahora yivuruguta mu Mana ubwo bitubiye isomo ibi ntabwo byari gukunda hatarimo Imana iyi ntabwo byari gukunda hatarimo Imana ubwo isomo ririmo ni irihe buri wese hano wenda wari wagiye inyuma y'Imana gatoya agerageze aze mu Mana neza kugira ngo ibyapanga byose byaba business byaba amashuri kubana byaba iki byose bigende neza kuko biba biri mu murongo w'Imana Thank you.
kuko hari igihe nk'ubu ngubu dushaka kuba turi kuganira kandi ukumva ngo nagiye se cyangwa runaka aragiye, you know, kuko iminsi ntago iduteguza. Umuntu ukunda rero bimubwira ubu abimenye ko umukunda, ubimwereke mpana babandi biriza ngo namukundaga ukatanya kubivugira kumva ye kandi adagihari. Izo mpano waranze kuzimuha hari ariko ukajya kwiriza kumva yiwe atari bukumve kandi ayo mara atari bumugarure. Bwira aka kanya bigeze kugikomoza ku kintu bavuga ngo ubukotanyi cyangwa se kuba inkotanyi, umuntu wese yaba inkotanyi. Bya naga ibi bintu ari ngiye wabyifashije nuko mugabo mwakomeje mushimira abantu benshi bamfashije. Umupapa wari wicaye nubwo sinzi abantu bagiye na bajado bagiye he jado bajado okay, nibabwire binjire abantu bari hanze binjire niba nta kintu barimo barakora bamurereka akavuye dusoze. Buri muntu wese hano nyine bakomeje kwibanda ku rubyiruko, buri muntu wese yaba inkotanyi ku giti cyiwe. Erumva ninge fastball no muri uru rugo ratumiye abantu bamfashije, si ngiye wifashije, ntabwo byari byoroshye ariko at least twageze kuri uyu munsi. Wowe rero ku giti cyawe ntabwo ari ngombwa ngo abantu babikubwire, si ngombwa ngo ubikorere abandi. Before yuko uba inkotanyi ku bandi, ugomba kubanza ukaba inkotanyi ku giti cyawe. Hari ibintu hahandi twebwe tutareba, hahandi tutazi, ukaba inkotanyi ku giti cyawe, ukagira ibyo ukotanamo bimwe ukabivamo, ibindi ukabivamo. Rero utabashije kuba inkotanyi yawe ntabwo wabasha kuba inkotanyi yanjye. So niba rero mwanyise inkotanyi buramba nabanje kuba inkotanyi ku giti cyanjye, njye nikubise hasi ku masikariye, naranakoze agisida ngo angwishe umugongo wanjye waravunitse. Ariko sinyambasha kugira imirimo myinshi nkora, ariko of course navuze ati ngomba kubikora kuko abana ni bato, ntibari buze kubimanaginga byose. Naza tundire rimwe, ndaza kuruhukira rimwe, ndabikora ngize amahirwe Imana iramfashije. Rero nkuko namwe mwaje hano hari ibyo wasubitse, hari igihe tubivuga dukumva ni ibintu byoroshye, ariko cyo nabwira namwe nimugeraho mukeneye Imana igihori hari kuba tuvuga Imana nyabose ko tuba turi abakristu cyangwa dukijijwe, ariko nuko tuba tuzi yuko ikora ibitangaza n'ibintu bikomeye cyane. Tugira urukundo, wige kuba inkota, ndikubwira nyine mwebwe turi mu kigero kimwe cyane cyane. Tugira urukundo, wige buri munsi kuba inkotanyi ku giti cyawe, ube inkotanyi yawe. Ni gute naba inkotanyi yanjye? Ni gute nakotana mu bintu byanjye? Before yuko ujya gukotana mu bintu by'abandi bantu cyangwa kujya gukotana mu bintu by'ahandi hantu, banza ukotane iwanyu, banza ukotane mu buzima bwawe. Ikindi kandi ntugagituma ibibazo ufite se cyangwa ibintu ntugatume nyine, ntugatume wa muntu ureba mu kirahure akakubwira ngo ntago wageze kuri ibi, ntiwageze kuri ibi, uvuka hano agutsindagire, ngagutsindagire ureke kugira aho ugera. Ikindi dukunde ababyeyi bacu, tububahe mu gihe tubafite, n'abana benshi babaye imfubyi bababuze, tububahe tubakunde. Ikindi mama ndagukunda inshuti tubwira ntuntu twose, ariko ibi ntabwo nari bikubwire ndabisiko nimaze iminsi nkurushya kubera ndwaye meze nabi. Rero nanjye navuze ati nubwo nakongera kurwara nkamera nabi, ariko at least iki gikorwa ngikore. Niyo mpamvu nari nashyizemo imbaraga zanjye zose, bitagenze neza ubu nyine n'ibyo ngibyo. Nshima Imana rero ko yamfashije. Ikintu ngusabiye rero, ukomeze ukure, ugire imyaka myinshi cyane, zazane n'imvi tukigufite, tuzakwereka abuzukuru, yewe n'abuzukuruza. Nkwifurije amafaranga menshi, nkwifurije gutera imbere, nkwifurije inshuti z'umumaro, inshuti zitakuryarya, inshuti uzagirira iterambere nazo zikakugirira iterambere. Ikindi kandi agaciro abantu bagiye bakwambura bamwe kuko batakuzi, w'ikintu nababwira kindi, mujye mwirinda guca imanza. Guca imanza ni ikintu kibi cyane,
gucira umuntu rubanza bitewe n'imico yuko umubona wamubonye hari kuri social media just kuko bamuvuga ukuntu nawe isugendera muri iyo sense umufasha utyo era umuntu bamuvuga kuri yani kuri ya ujye wibaza ko uwo mubyeyi uri butuke uwo musore uri butuke uwo mukobwa uri butuke ujye ubyibuka yuko afite mushiki wiwe wenda mushiki we ni inshuti ye amufata nk'icyitegererezo cye ni wa muntu bagana ibintu byose wo muri butuke umenye ko afite umubyeyi umubyeyi umukunda aba ari inshuti ntugacimanza wowe uje ucimanza ruko wabanje kuganira na nyirubwite umuzi kuko ibyo tubona hari kuri social media ni social media ntanu bihuriye n'ubuzima bwa nyabwo ikindi kandi burya mama wanjye rero nyine ndakwikundira cyane njyewe nishimye kandi nishimye cyane imana ikomeze inyongerere iminsi yo kubaho mwaho komeje muvuga inkota nyisharira ne mumushimira ari giye ushima umuntu gutya akaba ari byaheraho abantu bakatugirira nabi abarozi barakamejeje gatangira akakugira yo nta nibintu bya mirenge ufite ariko bakwitiye inkota nyigusa nawe gatangira gakota na mubarozi nk'icyatanu so bifurije ibyishimo bidakama mwese bifurije kunezerwa ikindi kandi njye nkunda kukivuga imana ibahe imbaraga mwese waba umukuru waba mutoya birakwiye imana iguhe imbaraga zo kuba inshuti yawe kurusha uko uri inshuti n'abandi bantu bose kuba inshuti yawe ku giti cyawe kurusha uko uri inshuti n'abantu bose bigufasha mu bintu byinshi niyo abantu bagutaye nta muntu uhari niyo abantu bose barimo barakuvuga nabi ariko uri inshuti yawe uragenda ukabireba okay mwanditse gutya na gutya ukijya mu idushe ukarya ukanywa ubundi ukagereka akaguru ku kandi abantu kandi mihari yabishe kandi ariko wowe kukura inshuti yawe ukagenda ukiganiriza ati bimeze gutya ariko be strong biraza kurangira abantu bakajya bahora babona urakomeye kandi nta therapy uba wagiyemo ntabwo ufite abaganga bagukansoring ariko just wowe kukuri kansora wawe ibintu byose bikagenda neza na maître Jadon ndamushimira nawe wakoze cyane inshuti nziza kandi inshuti nziza cyane n'abantu bamfashije guteka mwese mwakoze n'abandi bantu bafashije badahari Papi Ndahiro ibi bikorwa nawe yabigizemo uruhare na Phil Peter ibintu yabigizemo uruhare nuko bo batabashije kuza n'abandi bantu benshi batabashije kuza rero ndabashimira Imana idutize ubuzima Imana idutize kubaho ikindi kintu narangirizaho ntugarindire ngo ndakora cya kintu ejo nzagikora ejo ndagikora mu gitondo ikintu uri supposed gukora gikora uyu munsi ejo ushaka ubudari gikora uyu munsi ejo bishaka kuba bitameze neza njye nagiye mbibona kenshi nkabameze neza mu minota umwe ndi kuvugana n'umuntu turimo turabraginga kuri telefone cyangwa turi kubraginga hano umwuka wanjye ukabameze nk'umuntu ugiye gupfa ibintu bikaba bimeze nabi so nize ko rero mu buzima bwanjye nago ubuzima buhora buguha chances ejo naguha chance n'ejo nzaguha izindi chance ndi kubwira mwebwe batoya mwebwe nshaka kuba mbaruta mwese simbizi turimo ikigero kimwe so ndi kubaha rero ibyo mujye mukoresha igihe cyanyu neza kandi ikintu wagakwiye gukora uyu munsi giko icyo ushaka kubwira umuntu kimubwire ikintu ugomba gutunganya wirindire ejo gikora aka kanya kuko ejo ntago arahawe ejo ntago uhasezeranyijwe ikindi mwese nyine mbifurije amahoro adakama kandi mwakoze cyane murakoze undi wese waba afite icyo yavuga muri aka kanya cyangwa amufitiye impano ahawe ikaze mama Sharine wacu turagukunda sho uri umubyeyi mwiza uri intwari cyane kandi ukomeza ubwiza imbaraga z'umutima nakuzanira ururabo rwiza rwo kukubwira ko ngukunda ndagukunda mbere yuko nza n'ururabo ndagukunda uri umumama mwiza ubashije kurera abana natwe twabaye abana turakura tuza uburyo sitarago zo kurera zigoye ariko tugushimiye ubutwari wagize tugushimiye ko wabareze tugushimiye ko wabanye nabo tugushimiye ko utabasize tugushimiye ko wagumanye nabo ukababa hafi kandi ni inshingano ikomeye Imana izaguhembera kuko ijambo riravuga ngo mukore neza
ugerageza gukora ibyiza wese Imana iramushyigikira kandi Uwiteka azakomeza kugwiriza imbaraga z'umutima Uwiteka azakomeza kugwiriza imbaraga zo mu buryo bumwe cyangwa ubundi Uwiteka azakomeza kwagurira amaboko turagukunda ntabwo uri wenyine Kristo aragukunda agukunda cyane kurutaho twe tugera kandi uri no mu gihugu cyiza kigukunda natwe turahari turagukunda tuzakomeza kugukunda akira urabo rwiza mu byeyi mwiza uri intwari cyane mubyeyi wacu arakoze undi wese wabashaka kugira icyo avuga cyangwa afite impano ni karibu kuri uyu mwanya Charlene. Ngwino hano kugira ngo ntuze. Okay. Charlene. Si Muhammad Korose. Baje mu gikorwa nk'iki ibyo bihora tuma nabo bavuga ati mfite abankunda rero iyi impano n'iyo buryohe yaguteguriye ahantu uzagashyira hano muri salo cyangwa ahandi waba wateguye nabe muri mwe uyu munsi urantunguye cyane burya nkuko umuntu agenda atungurwa n'ibyago kandi nta ruhare yabigizemo ukabyuka mu gitondo ugakubitana n'icyago n'injoro se kikagutungura ni nako ibyiza burya nabwo bigutungura uyu munsi wanejeje umutima wanjye mw'abantu mwe njyewe Charlene hashize amezi abiri ndumva hashize amezi abiri ariko mbwira ibya anniversaire ngo nimuhe amafaranga ijambo namubwiye nambwiye nti Charlene abanyeshuri bagiye gutangira naho anyakatanu yanjye kandi ari yanjye ntayo nzaguha ibya anniversaire tubyihorere tuzayikora ubutaha umva twarabise ibyo twarabyumvikanyeho kandi koko nta natanu nari kubaha n'ubu ntayo nabahaye
kubera iyo mibare y'abana banyamba ndi gutekereza ngo bagiye gutangira ishuri hejuru ya miliyoni ayo mafaranga nta bindi bintu biba biraho numva yuko byarangiye ejo rero nafashe urugendo njya Inyanza aho mvuka hari byari binjyanye ku buryo nashatse no kurara ariko uyu muntu yandagiye yandajya kundi uyu muntu uko mbona yangize inzanga kundi nta muntu ujye ungira inzanga kandi akandagira nkajya ndisha arandagira ndarisha nkajya mbyemera noneho numva sinzi ibyo ari byo ntago natekerezaga ko ndi bwinjire hano ngo dore buryo buryo niwe muntu wanyumije sinanimperutse kuvugana nabo ntago nta gahunda nari mfitanye nabo rwose muri iyi hari abantu bamufitanye ubusabane bwa buri kanya ariko kuhita mbona buryohe na buryohe kazi numva birantunguye hanyuma umutima wanjye mwawunejeje mana yanjye we mwanejeje umutima wanjye ndishimye uyu munsi ntago nzawibagirwa noneho Charirene niwe jya mbaza harya Charirene ubundi mvuka ryari kuko simba sinjya mbyibuka nzi umuntu kuri telefone wanyandikiye ambaza ngo mama Charirene umunsi wawe w'amavuko nuwe nti ndaje nko kubwira kubera iki ntago nabyibukaga mbibaza Charirene mpitambwira njya mu cyumba cya Charirene harya mvuka ryari yego ntago ndi bubihishe nuko mu mutwe biba bimeze Charirene wanyibukije mvuka ryari arabimbwira mpitambwira uwo muntu nuko ubwo ngubwo rero ndavuge nariko se ko nta numuntu uba wambwiye ati umunsi mukuru gutya na gutya ariko ibyo nkabirenga ko mbafite imibare yanjye ariko ibi bintu ni Imana yabikoze kandi impamvu Imana yabikoze hari igihe Imana ibona Satani yohereje ibikuriza Imana igahita nk'ubu bonye aka gafoto tuvugishije aya tujya tuvugisha ndebera nk'aka gafoto ibi bintu se ngenda natekereza kubyikorera aha hantu hose murabona hari foto ihari kandi se kubikoresha ujya ngo nanayabura ariko Imana iyi foto iranejeje Imana iguhe umugisha buryohe na buryohe kazi Imana ibahe umugisha iyi foto iranejeje rero ibintu mwankoreye abantu nkamwe bakuru bazi ibyo gukora nka Jadoni yiziye ni metre abafite ibintu byo gukora byinshi abafite akazi kenshi kubabona hani wacu binejeje umutima wanjye namwe nimugira ibyiza mukenera ko tubafasha cyangwa tukaza mu birori byanyu muzatubwire nongiye kunezerwa ku bw'uyu mwana twarabanye ubuzima bumeze nabi ariko ariho aramera neza kandi ndashimira na koko uriya wicaye hariya uriya ninega yanjye ndamukunda cyane namenyanye nawe abantu bambwira ngo ariko kuki ukunda abantu batagira gahunda ubwo hari ibyo bari bamuziho bamubonyeho ariko burya abantu muri ibeshye abantu mwita bo kujugunywa nibo bo kwiyegerezwa niyo misiyo Yesu yaduhaye abo bateye isoni abo mubona abo buriya umuntu mubi ashobora kuba mwiza ku bwabeza umuntu babaye ashobora kwishima ku bw'abantu bari kumufasha kwishima rero ubu numubyeyi mwiza kumubona hari abinezeza umutima wanjye kandi njya mvuga ko nabanye nabitwa beza ko nabanye nabitwa ngo ni beza ngo bafite umurongo mwiza nta muntu numwe nigeze mbana nkuriya mwana yambereye umwana mwiza twakinanye filime nkajya mbura amafaranga yo kubahemba ariko ni muzajya muhora mukorera amafaranga mwaje tugakina no mu bibazo nagiye ngira byo kurwaza abana yajyaga mfasha mu bintu byinshi yari yambwiye ngo ejo ngo azaza kunsura ngo ejo saa tatu azaba yahageze kumbi naje musanga ahangaha n'aba bana b'ishuti bigana n'abana banjye namwe Imana ibahe umugisha hanyuma Jihad turakwishimiye iwacu Imana iguhe umugisha turakwakiriye kandi turakwishimiye kubana nawe n'iby'igiciro kuri twebwe hanyuma mama buryohe ngo wambyaye ariko muzi kubyara we kubyara umwana ungana nanjye nabyo ntago biba byoroshye Imana iguhe umugisha kubwo kwicarana nanjye muri uyu mwanya ndashimira uwitwa Rama Rwanda ajya fasha mu gikoni ntago ari hano hafi ndashimira nabariya bakameraman namwe Imana ibahe umugisha ndashimira n'abaturanyi buraya serukiye iwabo hanyuma ndashimira n'abana banjye by'umwihariko ndashimira Charirene ari he Charirene
Ngwino hano. Imana nibaho umugisha uyu mubyeyi mubona hano n'umubyeyi w'intwari. Uyu mubyeyi n'umubyeyi ukunda abantu yarambwiye ngo ari ukuntu abona hari ahantu hari bubi ibintu byiza. Agahita ambwira ati mama shati ibintu byose bishimishije n'ibisekeje. Bashaka kukujyana ngo nawe wishime. Ni njyewe winda ni rwo agira umutima mwiza ntajya mpfa kubonana abantu. Kandi reka mbabwire abantu bakeneye abantu baruhukiraho, bakeneye abantu babaha ibyishimo, kandi nujya kunezeza umuntu ntukarobanure. Ngo uyu ni igiki, ngo uyu ni umuyuda, ngo uyu ni umugiriki, pfa kuba ari umuntu byonyine. Hanyuma ndashimira Charirene. Kugira Charirene ni imari. Sharene hari igihe ambwira ngo ese ubu mama nkumariye iki, akambwira ngo ubona nkumariye iki, nkamukunda nkamubwira Sharene ndagukunda, inturi umuntu w'agaciro, inturi imari muri uru rugo. Yarangiza akambwira ati nkundira iki ko nta kintu nkumarira, n'ibyombo simbyoza, n'ibiki n'ibiki. Ndamubwira nti kukugira byonyine nkakureba, uri imari mu buzima bwanjye. Charirene ni umwana ntashobora kubabwira igisobanuro cye. Ni umwana kandi sibyo ko Imana yampaye umugisha. Imana yampaye abana dukundana ku rwego rukomeye, kandi bose kuva ku mutoya kugera ku mukuru, abana banyubaha, abana duhuza, uriya wadutunguye ugasanga turi kumwe, wakumirwa. Uriya we niwe wansanze mu modoka ati mama Charirene bitese. Mbese turi abantu nyine bibanira ukuntu, kandi turyohewe n'ubuzima kuko Imana niyo yatugeze gutya. Charirene ni inkotanyi. Kandi inkotanye ntoze yavuze ngo ntimubivuge mu rwego rwa politike, ni umuntu ukotana agashyiramo imbaraga akagera ku kintu agomba kugeraho. Charirene agira ubupfura, akagira ubunyangamugayo, akagira ubwitange, akagira no gukotana byo mu rwego rwo hejuru. Nk'ubu mba nibajije ibi bintu ukuntu yabipanze mu ndebere, abantu bose bari hano n'abandi bataje n'abandi bagiye, ni Charirene wabahamagaye. Nta n'akantu kangana urwara njyewe narinzi kuba yabahamagaye. Abantu nk'amwe mutoroshye mukamwumvira mukaza, nuko hari uko mwamubonye. Charirene rero ndamushimiye cyane ko ampaye ibyishimo, si ubwa mbere abimpa, ubu ni ubwa gatatu akora ibi bintu. Ubwa mbere mu myaka nibitseho itari mike iri hejuru ya 40, sininya kwivuga kuko ntago njyewe ndi umumama. Ndumumama afite abahungu n'abakobwa, hari uwambwiye ngo njye mpisha imyaka. Nyihisha se ubu nanjye ndi inkumi, ngo bavuge ngo naragumiwe. Ewana ni 40 ngira ngo hafi ni 2. Kandi singira isoni z'imyaka afite kuko sinsaziye ubusa. Naho naza n'imvi zikagera no mu ngoyi, njye ntago nsaziye ubusa. Imyaka maze ku isi ari wo munsi mukuru wanjye w'amavuko, ndayishimiye kuko sinigeze nyimara ubusa. Naho napfa bakanshyingura, navuga ngo nishimi imyaka nabayemo, kandi navugamo ibyo nayikozemo. Njya mbwira abantu ku munsi wa anniversaire, nkababwira ngo ntitukishimira imyaka tumaze, ahubwo tujye twishimira icyo twayimazemo. Navuga nti hari abantu mujya mukatira keke, mwa mukwiye guca inturusu mukabakubitagura bitewe n'ibintu bakoze muri ya myaka, ariko mukarenga mukabakatira keke. N'umuntu wese niyuzuza imyaka ujye uvuga ngo muri uku kwezi nakoze iki, uyu mwaka wose nakoze iki. Ariko hari umuntu wuzuza imyaka nk'iyo yuje, ugasanga hari abo bari kuborera muri gereza yafungishije, ugasanga rusororo hari abariyo yagize uruhare mu gupfa kwabo, ugasanga abantu barimo bararira muri iyi si hari abo yagizemo uruhare mu marira yabo, mu bashomeri hari abo yagize uruhare kugira ngo babe abashomeri, ugasanga yateje ibyago n'amakuba. Ariko sha inzu yose ikuzura indabo, impano, amakeke bayamukatiye. Urumva ko nta kantu k'ubwenge ndabarobesheje. Uhereye uyu munsi numara umwaka, ukamara umwaka ukumva nta muntu uratirira hasi ku bwawe, ujye uvuga uti imyaka maze ni sawa. Hanyuma noneho nihaboneka amabariye ku bwawe, abambaye ku bwawe, ababaye mu nzu ku bwawe, abo wabwiye ngo waramutse gute, uwo wabwiye ngo ndagukunda, uwo wabwiye ngo komeza utere imbere hejuru cyane cyane ko dufite abadukubita hasi n'abatwica ku manywa na nijoro, ujye wigurira nimba ari umuntu wagize ibyishimo
kubera wowe rero nange ndamubashimiye kugira Charirene wenyine umva nabuze ibintu byinshi muri ubu buzima hari ibyo mvuga n'ibyo ntavuga kandi nabuze abantu benshi b'ingenzi ntabyo njya mvuga nabuze abantu b'ingenzi kugeza ubwo mbirwara ndababura kandi narinzi ko ntazababura ariko kugira Charirene mu buzima bwanje ndavuga nti umva ntacyo nabuze runaka mbura na runaka ariko mfite nde fite Charirene nubwo hari giye yibwira ko ntacyamariye ariko arakimara ubu se ntakemaze umunsi wa mbere kuva nabaho nkorerwa anniversaire ni Charirene wayikoze yaricaye we n'abarumunabi aravuga ngo se ngo ko mama yababaye cyane ngo ko mama yababaye cyane akaruha cyane ngo niki twamukorera tukishima akishima abana ni nabana bato muri icyo gihe twari mu nzara twari mu bukene ni hamwe nari nabuza yo kwimuka yo kwishyura inzu benda no kuduta hanze baricara barabibara bati niki twakoreye mama kwishima Sharia narabibara ati ngiye muri telefone ya mama ndeba abantu bakunda kuganira na mama cyane n'inshuti ze zijya ziza nkagira ibigeragezo rero byo kugira inshuti z'inkene inkene zikenye nkanje ukuntu rero Imana iragwira ariko burya reka mbabwire umuntu reka babwire hari abantu babakenye mu ikofi ariko bafite umutima kandi n'ubu ndabizi neza ko mu nshuti nyinshi magarangira nabo bantu bona badashinga ntibabyine ariko bafitiye urukundo ruturuka ku mutima ariko Imana yaranamvangiye yanampaye buryohe na mama buryohe mwese muri abakene yampaye Maitre Jado n'abandi bataje hano impa ba Jihad n'abandi n'abandi yegeranyije abantu babone 30,000 by'amanyarwanda babwira abanyiri igipango bati turashaka gutungura mama navuye mu ivuga butumwa abaganga bari barambwiye ngo ngomba guceceka kuko imitsi yaha yari yarananiwe ngo sinongere kubwiriza natashye ndwaye kumbi babiteguye batetse muri urwo rugo babashyigikiye baguze n'impano noneho ntashyo umugore araza ati mama Charirene ngo inufashe kwakira abashyitsi inti ndarwaye mbabarira ati urabizi ko ntawundi ujye untegurira naraje nyine ntireka basi umuturanye nza ndi gusindagira ngeze mu muryango ni kwa bwa mbere bari bantunguye ngeze mu muryango bahita basoka hwifu barandirimbira byateguwe na Charirene undi munsi ni umunsi bantunguye muri Hotel Baoba batanga ibintu byinshi nabwo ukuntu yabiteguye ni ibintu byageze mu 500,000 ukuntu babiteguye buri wese yari inkoko uko twaraho na mama wanjye w'inyanza araza abo tuvukana bose baraza muri Baobi ruzura barandagira ndarisha ngera muri Baobi ubu no bwa gatatu nkoze anniversaire kuva navuka mumpaye rero ibyishimo soza mwana wanjye Charirene I love you ngamoberasha ndagukunda Imana iguha umugisha kubw'ibyishimo wampaye uri umuntu w'ingenzi kandi uri umuntu w'agaciro hanyuma rero soza Imana ya Isaka na Yakobo Imana ishoboye kandi ishobora byose nimuyishaka muzayibone nimugera mu bibazo izaba be hafi mbatuyeho umugisha w'Imana mbatuyeho kugubwa neza muzagira inshuti nziza z'umugisha nkuko nanjye mumbereye inshuti z'umugisha kandi Imana ibaha ibyishimo ubu mbabwiye detail y'amateka yanjye na Charirene wenda nko mu mezi abiri atambutse cyangwa mu kwezi kumwe niho mwamenya agaciro k'ibi byishimo duhawe uko biri kose Satani aba yarakoze Imana ikamubwira itari ko burya nanjye ndahari ndaje setsa abana banjye ubwo rero mukoze byinshi kandi by'imbaraga ikindi nuko shimiye Imana impaye kugera uyu munsi ngira ipfu nyinshi zimpusha ngira impanuka nyinshi zimpusha ngira abandoga ngira abantangira amafaranga ngo banyice ngira abantega imitego ngo banjyane muri gereza birashoboka ko mwari kuba mwicaye aha mwicajwe n'ibindi ariko mwicaye aha ngaha kuko Imana yampaye n'uyu munsi nta wundi wabigizemo uruhare nta bifaru bindinda nta zaburende nta na sekirite tugira aha ngaha nta n'umuzamu mu nzira aho ngenda nta bodyguard ibi byakozwe n'amaboko y'Imana ya Isiraheli Imana dore nyishimiye mu ruhame rw'aba bantu bari aha ngaha nyishimiye ko yampaye imyaka yo kubaho kandi ikaba yaranshoboje kuba umuntu w'ingenzi ndumva ikindi narenza ari uko mwahaguruka nkashima Imana mu isengesho basabira n'umugisha
mana y'imbaraga nyinshi kandi mana y'icyubahiro uruwa kubahwa n'abatuye isi bose kuko uteye ubwoba uratinyitse uri intwari kandi uri intare mu muryango wa Yuda uri igishyitsi cyo kwa Dawidi uri Imana ituye muri uyu muryango ntago hacumbitse imirimo y'amaboko yawe iratugose mu mpande zacu zose nejejwe n'ibitwenge wandemeye kugira ngo nishimane n'abankunda twicaranye hano uyu munsi wantunguye unejeje umutima wanjye kubw'inshuti nziza z'umugisha wohereje muri uru rugo kugira ngo bandirimbire bampe ibyishimo mu gihe cy'umukimbo cy'umubabaro niwe wakoreye muri bo iki gikorwa cy'urukundo ndabigushimiye kandi mbihaye icyubahiro kandi mbihaye n'agaciro ndabikoze kugira ngo umenye ko ibi bintu ukoze mbihaye agaciro ndagushimye kubw'amaboko magari wakoresheje ndagushimye kubw'umunsi wantunguye ushaka kunsetsa ngushimiye ibyakozwe byose ko bigenze neza ariko ndasabira umugisha umuntu wese waje muri iri teraniro ndasabira umuntu wese warambuye ikiganza cye kugira ngo aduhe kwishima abashyigikesha Rirene bagatera intambwe bakaza n'ababuze uko baza mbasabiye umugisha mu izina rya Yesu umperekereze abakunzi kandi ubageze aho bagera kandi amatwi yanjye ajya akomeza kumva ibyiza kuri bo ibyo bagushakaho nibabibone kandi ukuboko kuwiteka kujya guhora kuri bo mbasabiye umugisha no kugirirwa neza n'Imana bisabye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen yego hagira umuntu ubaseriva Yeah.